turabizi rugero ni umuntu udakunda gushyira privacy ubuzima bwe buri privacy hanze so ntago abizi hari andi makuru avuga ko uyu munsi afite anniversary none se hari ikintu mwaba mubiziho yaba uwo mukobwa yamutumiye mwaba mwatumiye muri ibyo birori hari amakuru waba ubifiteho kuri anniversary yo kuri uyu munsi byenda hari ashobora kuba yamutumiye kugira ngo abe yanabimubwiramo uyu munsi bimeze bite ushobora kudusobanurira nta makuru dufite rwose urabizi ni bimwe nakubwiraga privacy yiwe ntakunda kwishyira hanze ariko ibyo aribyo byose uyu munsi araza kumugaragaza rero uwo mwumva akaba ari inshuti ya Prof Rugero wadusobanura ibijyanye n'inkuru inkuru tukazakwigarukaho mu makuru yacu arambuye saa moya aho tuzakuvugana na Prof Rugero akatubwira uko bihagaze.